Mwarimu Mugabo Jean de Dieu yavukiye mu gace k'icyaro mu muryango uciriritse, aho abantu bakundaga umurimo ariko bafite ubushobozi buke. Kuva akiri muto yagaragaje ubushobozi bwo kwiga no gufasha abandi. Yari afite umutima wiyoroshya, akunda kuganira n'abana bato, akabigisha gusoma no kwandika. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye, yoherejwe kwigisha ku kigo cy'amashuri abanza cyitwa Urumuri rw'Amahoro, giherereye mu karere kamwe k'amajyaruguru y'igihugu cya Rubirizi. Iryo shuri ryari rizwi cyane nubwo ryari rifite inyubako zishaje n'ibikoresho bidahagije. Ariko mwarimu Mugabo ntiyacitse intege. Yari umuntu udafite izina rikomeye, ariko yari afite umutima mwiza wuzuye urukundo n'ubwitange butagereranywa. Abanyeshuri bamufataga nk'umubyeyi wabo, abandi bakamufata nk'inshuti, ndetse bakamufata nk'umurinzi wabo igihe cyose. Ibikorwa bye byiza byari inzozi za buri mwana z'ejo hazaza, kandi nta na rimwe yigeze abona abanyeshuri be nk'abadashoboye, ahubwo yabonaga buri munyeshuri ari nk'urubuto rwiza rushobora kwera neza rwitaweho. Mwarimu Mugabo yazaga ku ishuri azindutse mbere ya bose kuko yakundaga abana cyane. Yari afite akamenyero ko kuzana igikapu kirimo bombo n'utundi tuntu byo guha abana babaga bakurikiye neza isomo yatanze kandi bagasubiza neza ibyo yababajije. Yari azi ko umwana muto adashobora kwiga neza ari kuribwa n'inzara cyangwa arwaye. Byongeye, yakundaga guhimbira abanyeshuri ibisigo n'indirimbo, akabashishikariza kwigirira icyizere no gukunda igihugu cyabo. Ku ishuri nta mwana wagiraga ipfunwe cyangwa agahinda byo kutitabwaho. Ishuri Urumuri rw'Amahoro ryari rifite inyubako idahambaye. Amashuri menshi yari afite ibisenge bishaje, inkuta zarimo kwiyasa, kandi intebe z'abanyeshuri zari zishaje. Mwarimu Mugabo yabwiraga abanyeshuri bati: "Ntimucike intege, ejo hazaza heza twubaka hari hano mu masomo yanyu." Nubwo hari ibibazo, yahoraga ateza imbere icyizere cy'abana no kutadohoka. Umunsi umwe imvura nyinshi n'umuyaga mwinshi byibasiye icyaro cyose. Abanyeshuri bari mu ishuri ryabo rishaje biga. Mu gihe barimo kwandika, igisenge kiraguruka. Abana batangiye gusakuza no kwiruka, ariko bamwe bari bagiye kugwirwa n'igiti kinini cyari gifashe igisenge. Mwarimu Mugabo, atitaye ku buzima bwe, yahise asimbukira aho abo bana bari, arabasunika abashyira hanze. Icyo gihe igiti cyamuguye hejuru, arakomereka bikomeye. Mwarimu Mugabo yajyanywe ku ivuriro ryari hafi aho, ariko ntibwakeye kabiri yitaba Imana. Abana bose bari barokotse. Ubutwari bwe bwavuzwe hose, igihugu cyose kirarira. Nyuma y'urupfu rwe, ishuri Urumuri rw'Amahoro ryahawe izina rishya ryitwa Ishuri rya Mugabo mu rwego rwo kumwibuka. Abanyeshuri be benshi bamufasheho urugero, bamwe baba abarimu, abandi baba abaganga, abandi abashakashatsi. Bose bahurizaga ku kintu kimwe: gukunda abandi no kubitangira. Inkuru ya mwarimu Mugabo Jean de Dieu itwereka ko umwarimu atari umuntu wo gutanga amasomo gusa, ahubwo ari umubyeyi w'ubuzima, umurinzi w'inzozi z'abana, kandi rimwe na rimwe akaba n'intwari itanga ubuzima bwe kugira ngo abandi babeho. Ubutwari bwe buzahora ari isomo ry'ibihe byose.